Ntabwo meze, nakinye n'abana banjye, kuko ndashimira Rayon Sports, nkashimira na Hagi, kuko niwe washinje Rayon Sports. Impamvu ngenda baza ngashimira Perezida Hagi, bano bana yayoboye Rayon Sports arayitunga. Ikipe nakinye n'abana banjye. Impamvu mukunda, yaduhaye iterambere, anjyana mu ndege njya kwa muganga, umugore wanjye abyara neza, ibitaro byiza, mituweli, munyarwanda umugana neza. Ngeze hanze y'igihugu usanga wapi. Rwarutabura, wenda tuvuye kuri ibyo ngibyo, ikipe ya Rayon Sports imaze gutsinda ikipe ya City Boys ibitego 2-0, byakiriye gute? Ntabwo natsinze, nikoze mu nda, nacuze umwana wanjye, nacuze umwana wanjye, ni umwana wanjye nacuje. Muri iyi minsi abareba ngo murishimye ku buryo bukomeye. Oya, ntabwo twishimye, turi mu murongo kandi turi mu mutekano mwiza. Niyo mpamvu nshimira abafana bose baje gusura mu rugo, mbwira abafana bose bo mu Rwanda n'abaretswe n'abakivu bose, ntabwo ndasura umwana, nzababwira rimwe babagiye ikimasa. Byatangiye benshi batabyemera, bakavuga ngo Rayon Sports izanye abakinnyi b'imfube, ngo ni ba Joachim Vinyino, ba Yannick Bangara, ariko kugeza ubu ngubu gake gake bamwe bari kugenda bagaragaza urwego rwa Rutabura. Abakinnyi bahora babona gute? Ubundi nkanjye Rayon Sports imaze, mfite imyaka 48, Rayon Sports imaze imyaka 35. Umugabo ucisha bugufi mu rugo agera kure. Iyo ufite amande mu rugo, ubona dufite abayobozi beza bajya kwa kone. Ibyacu turabizi, tugenda gake gake, kandi kujya hose siko kure, akabi karimenya. Rutabura. Kandi voka y'imbwa imanuka iyihe? Ubwo imanutse niyi mbwa? Njye ntabwo nakubaza. Bavuga ngo ikinonko gitinya imvura, yego. Rwose rwa Rutabura, mumaze gutsinda City Boys, ariko mwari mwakinisha abakinnyi ba kabiri. Urwuma muri kwitegura match ya Mukura. Mukura imaze igihe utayitsinda, rwa Rutabura. Ejo bundi muri weekend urumva Mukura uzayikubita? Oya, niba waramutse nkaramuka turayitsinda. Uzayitsinda? Mwese ubu natsinda polisi ishinzwe umutekano, iturinda ibintu byose, ifata n'ibisambo. Iriya Mukura ifite voka, icuza voka, yewe yatsinda gute? Ntabwo yagutsinda. Nese i Butare haba iki? Si voka? Haba voka gusa. Nese i Butare haba iki? Nubwo nanjye mvuka mu majyepfo. Habavoka. Yego. Mwese rwa Rutabura. Ariko mukeba we ngo ntabwo ibintu biri kugenda neza. Wapi, ahubwo baguze ibikenyeri abakinyi kimwe muri sa. Ndagukunda we, twajyanye mu ndege Zambiya, ndagukunda cyane. Baguze ibikenyeri, uzasube muri APR. APR nta kintu yaguze, nta muzamu. Nuko uni APR uriya bita ngo ntuzi bagurira ngo ugira gute, himba ari ngo hajye bamwitane ugura APR, ugura APR. Ntabwo tumuzi, ntabwo muzi. Ni ukuvuga ngo ugura APR, APR nta muzamu ifite, nta gatandatu ifite. Cyokoze imbere ho bipfa kugerageza, ariko akabi karemenye karemba se. Uravuga ngo nta muzamu ufite, rwa Rutabura, ubwo muheruka gukubisa ibitego bine. Ni ukuvuga ngo nazanye abakinnyi batazi derby yo mu Rwanda, batazi ibyacu byo mu Rwanda, ariko barabibonye. Niyo mpamvu ubona turimo gushwanya gusa. Yego, kandi shimira Kiyovu kurimo kwitwara neza, yaguze abana, igira gute, nta matiku ntaki. Ndashimira Kiyovu. Ubu ngubu uramutse wongeye kuguza n'ikipe ya APR Football Club, ubu ngubu wayikora iki, rwa Rutabura, ukurikije ukuntu Navuga ngo bamuye kubuza APR, nabavuga babyara umwana noro agaca muri nkuko kwa kundi. Murakoze cyane, kandi ndashimira n'itangazamakuru risigaye ritera imbere mu Rwanda. Itangazamakuru riri imbere cyane, ndabashimira cyane. Niyo mpamvu nanjye nari umusaza. Wamaze kuba umusore. Nabaye umusore. Iyo nyogosho bayita ngo iki? Bahita sukura. Bayita sukura? Yego. Ni uruhe rurimi? Shimira itangazamakuru baba, tuvuge mu Giswahili, mu Cyongereza. Sasa napenda, sasa baba yangu nyambia tu mu Kiswahili, mu Cyongereza. Sasa iko napenda Rwanda, naipenda sana baba yangu. Rwanda ni ya kwetu, unaipenda? Nami napenda Rwanda. Asante, nashukuru sana baba yangu. Abanyamakuru ndabakunda cyane. Wagenera ubutumwa abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports, unabahamagare kuza gushyigikira ikipe ya Rayon Sports ku mukino. Oya, akabi karimenya. Rayon Sports ni ikipe y'Imana, ni iyawe ni iyanjye. Shimira abazaza kunshyikira, ubabwiye ngo ntabwo mama Gomez ndasura umwana, bihangane baje gusura. Ndabakunda cyane, kandi n'abanyamakuru namwe muzaza. Ngo banza ugenere. Ubutumwa ikipe ya APR izahura n'ikipe ya Polisi. Bose se bamwe bari ku rugamba se, uwitwa ntapfa turuka, ibyo birabareba bose si abarashize. Ko bwumva ari nkando wagatsinda? Njye nafana Polisi. Nese njye nafana APR. Ibitego bibiri mu buryo mukonvenka ikipe ya City Boy ni ikipe ntoya kuri mwebwe. Ni umukino mwakiriye mute? Ese ibitego bibiri byari bihagije? Kuko prediction imbere y'umukino yagaragazaga ko byaba ibitego birenze ibyo. Mwe mwiyakiriye mute? Niyo dushaka twari gutsinda ibitego byinshi, ariko ntabwo twigeze tubigira wenda ngo match twagize n'ihangana, kuko bano ni abana bacu. Ahubwo n'umuntu waje wambaye umukara n'umweru yaraje kumara iki? Kuko ni ubururu bwari bwiganje. Twashatse kugaragaza ko ari n'ikipe ya mbere ushobora guhuza n'ikipe ya kane, kuko urumva mbona mu kibuga barimo ikipe ya mbere n'iya kabiri iyo murimo gukora imyitozo. Noneho byabaye ngombwa ko haza iya gatatu. Ese ubururu n'umweru bwari bwambaye? Ni ukuvuga ngo ikintu twakoze, twashatse kwereka fair play. Buriya mutsinze ibitego 8, bana b'abantu bacyari batoya bahita bikura mu marushanwa, bakumva ko umupira ntacyo uvuze, bakumva ko baciriritse, bakumva ko bari hasi. Ariko n'aka kanya kugira amahirwe bagatsindwa na Rayon Sports ibitego bibiri, baracyari muri mood. Yego. City Boy ni ikipe wabonye ute? Ni ikipe navuga ngo y'abajene ikina mu cyiciro cya kabiri. Wowe wayibonye ute? Ni ikipe nziza kandi ni ikipe imeze neza, ariko twakwirwa tubitekerezaho. Ahantu hose uzabona ubururu n'umweru, ukabona ari ubururu n'umweru, utitaye ngo ni Rayon Sports, uzabona ikoresha imbaraga zirenze izishoboka zose, kuko izavuga ngo niba Rayon Sports ikina ikihagararaho, ukana Rayon Sports ikina ikoresha imbaraga, nanjye kuba nambaye ubururu n'umweru ntabwo nzabapfusha ubusa. Ntabwo wagenda nakubajije: mufite umukino na Mukura Victory Sport, ni umukino mwiteguye mute? Ni urucabana, niyo mpamvu hano twakoraga imyitozo. Hano twagiye tugerageza gushyiramo abakinnyi batigeze babona umwanya ngo turebe niveau yabo, kandi babonye ko bagerageza gukina neza. Noneho kuri Mukura bizaba byahinduye indi sura, kuko twebwe, nge nashimira Kiyovu kuba mu Cyamahoro yarayikubiswe na APR. Ntabwo nge navuga ngo wenda ngo ni ngo kabaye. Icyo nayishakaga muri shampiyona naranayifanye pe, kandi bitari ngombwa. Ni ukuvuga ngo niba yari amanota cumi n'angahe, aka kanya akaba ari amanota 6 asigayemo. Ikintu kibigaragaza neza ni uko ngomba gutsinda Mukura kugira ngo ushimangize hasigaremo atatu, noneho mure na APR. Iyo ngiye kubara igikombe mbangana na APR, mure na APR, wenda mvuga ngo ni aya manota aburamo, noneho nyitsindire. Nimara kuyitsinda bizaba ari sawa sana, kandi namwe murakoze. Yaya, ndababaye cyane rwose. Ibitego bibiri kuri City Boy ntabwo bihagije rwose pe, ahubwo irancitse. Ahubwo ngewe reka nihere ubutumwa Mukura, kuko niyo nkeneye ejo bundi. Iyi ni imyitozo twari turimo aha ngaha. Mukura ni itatu, nkuko nababwiye, amakipe yose ndayajurira. Phase retour, ikipe yose nzahura nayo, umukinnyi wese uzagerageza gutera mu izamu kizahita kijyamo, kuko imyitozo barayifite ihagije. Nshima n'uburyo ikipe ya Rayon Sports yagaragaje bari abana barimo amazi mbese badakinnye, urabona ko bakinnye neza, bagaragaje urundi rwego rwiza cyane.